Ewana, ku buryo noneho nzasubirayo nkamuririmbira akaryama. Utagasinziye. Ye baba we, umva mu bituza bya Aburahamu agaturizamo, naho ubundi yarinyujijemo kabaye. Ubu rero uramfasha, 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 uramfasha. Aha, rekera rekera. Umva, uramfasha. Yego. Uramfasha pe. Aha. Oya, se ushaka kuririmba iri hejuru? Hano twe dutoza amajwi menshi. Njyewe icya mbere ni uko umfasha. Si no kuvuga ngo ni hano, nimba uzansanga ku rusengero, ariko ntabwo byakunda uzansanga hano, birumvikana. Njye icyo nshaka ni uko umfasha, azamuririmbira nkabona arasinziriye, ewana. Umva, rekera rekera, ntabwo nabura kugufasha. Ntabwo nabura kugufasha rwose. Nanjye buriya iyo numvishe abantu urega umuntu uvuga runaka yaramfashije rwose, bigira neza, nahemba numva ari byiza, kandi impano tuba twarahawe tugomba kuyikoresha neza. Sawa. Sinkubwira ngo uriya amafaranga ya nayo, sinkubwira rwose ngo uriya mu maturo iki n'iki. Amafaranga yo ndayaguha. Oya. Umva, mbese upfa kuba wamfashije. Oya, wowe niba wumva ari bibi bimeze neza rwose, uzavuga uti rwose reka njye kugurira uriya musaza cyangwa se uriya mugabo rwose akantu hamwe, ariko ubu ugatekera agafanta. Aho byo kugurisha impano se ujya ngo ni ikintu gigurisha kugira ngo Uramfasha ute rero? Umva, ikintu cya mbere, ndamanza nkore ku muhogo wawe n'icyo kiba kiri. Mba wake kabisa. Manze nkore ku munwa wawe, yudure iyo misaya yawe, ewana kubita akanyundo, ewana nkayihombanya, urumva, nkamanza nkayegeranya neza ujye urimba nyine. Mbese ubwo hajemo n'inyundo? Aho yaburetse, wumve ikintu cyitwa umunwa wo rero, kubita nkawurangaza ku buryo uvuga amajwi yose agasohoka. Mbese uje kunyigisha tayikondo? None se ntabwo ushaka amajwi? Nyine ashaka kunyigisha nyine ijwi rikagororoka. Aha, iyo twebwe turi kwigisha amajwi rero, kubita nk'umuhogo ukawurangaza, ni umva reka nkubwire, kubita n'ibiragi bigasakuza, uzayibaze wibwira. Urasobanura. Kubita ikirayi kikavuza induru, ubundi ijwi rikarangara kubera. Ubuse naje kwiga Urumva? tayiciye. Ariko se ibyo nkubwira ntabwo ubyumva? Njyewe ndakuganye unyigishe ijwi. Sha, ngo urankubita inyundo, ngo urankubita ngo ingumi Ceceka ariko. z'imihogo. Wananiwe kurimbira chérie wawe, none uri kuza kuvugiza induru hano. Njyewe ni njye mwarimu wawe, ugomba kumanza ukanyubaha, uri kumva? Mu kumanza ukanyubaha. None se sha, ariko rero nawe rwose uransetsa. None se kaze nkubaze, uri kuza kunyirakazaho, nijye uzakwigisha. Ikintu cya mbere umaze mubwiye kiba impamvu ibintu byose ari kukoguye, impamvu uri kurimba kuva ijwi ntizamuka, buriya n'ahantu hose wagera warimbaga gucishamo ijisho. Dore ikintu cya mbere, mu muhogo wawe harimo sound proof. Sound proof urayizi? Mbese Bya bintu bituma amajwi adasohoka, ku buryo nk'abantu bashobora kuririmba. No. Ikizi. None ubwo urakora iki kugira ngo ivemo? Icyo kintu rero, Ririmbe sound pe. proof iba iri mu muhogo, urumva? Kandi iyo sound proof, ubu si uri kuririmba basi uriyumva? Reka nanjye mba numva bigenda gutya gutya. Ikintu cya mbere rero, kubita ugutwi nka ewana nkakurangaza, nibyo. Ibyo bintu mbese ubwo Twebwe nunkubita ukamena amatwi, azakira se ubwo? Hakabamo ibinyugunyugu, bishe umuntu akarikandiramo, urumva? Noneho uri ndakubwira ibintu, kubita inyundo umutwe ukawuhamba. Mbese ubwo ko mba numva muririmba, ubwo mwese baba barabakubise mu matwi kugira ngo mujye mwumva ijwi muri kuririmba? Asha, wowe uzi inzira tuba twanyuzemo kugira ngo turirimbe? Twebwe ko twaririmbye hakiri turi mu bihe bibi, ayi wowe none nta n'inyundo zabagaho, kubita ikibuye. Ariko se n'inyundo irimo? None se uzi ko bimeze bite? Inyundo ntabwo ngusaba kuzayizana ngo nubwo uri umuyede, hanyuma ntuzazane inyundo hano, ndazifitiye, urumva? Wowe nakubwiye ngo iyo sound proof igomba kukuvamo, ugatangira kuririmba ukumva uri kwiyumva. Mbese ndashaka kujya ndirimba nka Bruce, umva. Ese Mbese ubundi wamurimbiraga iyi? Najya muririmba ngo urukundo mama ni rwiza cyane. Yakora ibyo ngibyo. Iyo No. ni indirimbo waririmbira chérie wawe. Ese nyine urukundo ni rwiza cyane, none se ubwo urumva wowe noneho? Iki nicyo njya nkubwira rero, zana agasaya tugakubite umuntu akagire neza. Umunwa umuntu ukubita uhinduka idarabata, umuhogo umuntu ukubita urangaze, ama sound proof zisohoke, inyugunyugu zisohoke muri amatwi yawe. Ubwo se umfashije iki? Ubwo uramfashije? Ese nimba nagufashije, ngaho uzabyorere, ujya wirirwa uragenda usakuza gusa. Nakubwiye ngo yewe kubita n'ibiragi bigasakuza bikavuza induru, urumva? Wowe niwumva agufashije uzabe ko nshimire, urumva? Kubita ugende uvuza induru. Ngaho nese ubwo noneho Oya, nzaba shahu, ngiye kumuvugiriza induru. Ibiseka induru sindayikubwiye, kubita akabikanyuka kagende kabe kazima. Uzajya wumva abantu baririmba se ugira ngo nta bishoro byo baba barataye ku mitwe yabo no mu mihogo yabo. Wewe njyewe nta ntuza nta kintu gusabye aha. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo ibyo kukwishyura nta birimo, ibikoresho urabyifitiye? Ibikoresho ndabyifitiye, biri hano mu nzu, ntuzajye ikintu uzana, ibi nibyo nzabyikorera. Ubwo nyine nta kundi, ubwo nyine Yawe nzaza ubura. niteguye hasi, ubwo nzaba nawukomeje ku buryo utazawumenara. Nakubwiye ngo umuhogo se umeneka, uwo urusha umuhogo gukomera. Uzi matiri Imana yarakoresheje ku nzu zikomeye wowe? Nta bwoba mbese. Bita agahanga nkagasubiza inyuma. Mwese ubwo ngubwo nzamuririmbira mfite Eh, inguma. Ubu muri inguma se, inguma ni ibiki? Ubu se ubwo nibwo ubayeho neza, utashobora gufata akarongo kubita umurongo wareba urimbeshere wawe? Ese ubundi ubwo ndi Ariko byo yarinshishijemo. Oya, ho. Ejo nzaza Oya, niteguye oya, neza. Byabaye. Umva, ngiye kurara nkora jimu. Oya, Mukomeze. Oya, ibyo ntabwo ari ngombwa. Oya, gira azana iyo misaya tubanze tuyihombanye, ubundi hasigaye rero ukuntu uririmba abantu bakavuza induru. Ibanga ni iryo. Kandi bamubwire atanze kugira umuntu ubwire iryo banga. Hari inyundo ngutumye? Oya, nawe. Inyundo none ndayifitiye. Kugenda ngaho mudidi yambwiye ngo nzane inyundo, ngo nzane ngo n'amabuye n'ibiti n'iki, ngo ngagiye ngo kunyigisha amajwi, bakubwire kwiyamye. Njyewe ni ukuza nawe Niba uzi ko ugiye mbibwiye. kugenda ubibwira umudugudu wose ngo ngaho runaka ngo yambwiye ngo umuhogo ngaranyigisha ijwi, ngo umuhogo arawukanda, ngarankanda amazuru, nkanda amajisho, nkanda amatwi, ngo Njye icyo mpfa ni uko ijwi rijyamo Cyane. nkamuririmbira neza. Ahubwo bayi reka umva. Yaba Yes. so, yaba mama wawe, nta muntu ugomba kubwira iryo banga. Kandi uzana ku mugoroba nibwo nzamara. Umva paka kuba rigororoka nkamuririmbira Ijwi mbese. rizagororoka 100%. Umva, nibimara gucamo nzakugororera, umva Oya kora. wowe, oya uza uwo Nawe nta mfite kibazo. ubwoba ariko umaze kumbwira Oya, yuko ntacyo. Eba, Ntacyo. Imana yashyizemo uburozi Ntacyo bukomeye. rwose. Wowe icyo ukora ni ukuzigorora, icyo ugoroza cyose nkamuririmbira. Ngaho mvira hano rero. Yewe Mvira ngaho nzabunuza. Ngaho umva, ariko umva Oya, ntacyo. bicamo. Sawa. Oya, ntacyo, humura rwose. Umva, ntari Ntugire umuntu ubwira kandi. Nawe. Yeah. Ariko murasetsa koko. Saho ni narakuburiye. Nakubonye. Sha. Kubita umutwe ewana. Ukagenda bakajyana intere. Sijwi nzamwigisha. Ewana. Ntabwo uzamba mu maboko. Guturuka kera inzika nayo ngufitiye.